사랑하 도록 하 이래와 내 말이 놓다 과학을 내야 마시며 사 마시오디고 그모 사랑하 nitwa Shadrack Niyonzima ndo umukristo nkaba ndi umuririmbyi uririmba indirimbo ziranye zikana himbaza Imana. Yego, indirimbo zawe zimaze kuba zingahe, abantu bazibona gute? Indirimbo zimaze kuba enye, eshatu ni video, imwe niyo ya audio, n'handi bazisanga usibye kuri YouTube channel yanditseho Shadrack Niyonzima. Shadrack Niyonzima, urakoze cyane. Abantu tugiye kubana muri uyu mwanya rero dutaramira Imana, n'icyo babwira? Icyo nababwira ni ukugira ngo tubane, nta kindi ni ukugira ngo twamamaze Kristo upfuye akazuka, niyo ntego yanzanye ijoro. Urakoze cyane. Imana iduhane umugisha w'umwanyano wawe. Ku musaraba aturuka ireba rimare inyota twahanywereye amazi meza amazi y'ubugingo umusaraba aturuka ireba rimare inyota twahanywereye amazi meza musaraba aturuka iriba rimare inyota twahanywereye amazi meza amazi y'ubugingo Yesu dufite ubutware dufite ubushobozi iyo twizeye amagambo ye uko yayatubwiye ku musaraba mare nyota twahanywereye amazi meza amazi y'ubugingo ku musaraba Yesu.
Hallelujah. Oh, umukiza zanagura amarira yacu yose tuzanezererwe igihugu yaduseze. Hallelujah. Abo nivande, nivande, nabacunguwe n'amaraso ya Yesu. Abo nivande, nivande, nabanesheje muri iyi si. Abo nibande, nibande, nabacunguwe n'amaraso ya Yesu. Abo nibande, nibande, nabanesheje muri iyi si mbi yanduye. Abo nibande, nibande, nababashije kwitwara neza mwise. Abo nibande, nibande, nabacunguwe n'amaraso ya Yesu. Bazaramatira n'iteka ryose, bazambikwa amakamba y'inyenyeri. Bazaramadira n'iteka ryose, bazambikwa amakamba y'inyenyeri. Abo nibande, nibande, nabacunguwe n'amaraso ya Yesu. Abo nibande, nibande, nabacunguwe n'amaraso ya Yesu. Abo nibande, nibande, nabanesheje iyisi mbi yanduye. Nibande, nibande, nabacunguwe n'amaraso ya Yesu. Bazaramatira n'iteka ryose, bazambikwa amakamba y'inyenyeri. Bazaramatira n'iteka ryose, bazambikwa amakamba y'inyenyeri. Nuduhemuka ntiwabishobora mwami wanjye, uri indahemuka. Nuduhemuka ntiwabishobora mwami w'abami, uri indahemuka. Nuduhemuka ntiwabishobora mwami w'abami, uri indahemuka. Ababayeho n'abazabaho tandukanye nabo. Amen. Arakoze cyane Shadrake Niyonzima. Ntujyuhemuka mwami ntiwanabishobora kuko uri indahemuka. Ndagusabira ngo Kristo indahemuka akomeze kubana nawe. Tugannye ku musozo, ufite indirimbo nshya watuzaniye. Indirimbo nshya wayihawe gute cyangwa inspiration yavuye hehe? Abantu bayibona gute? Ya murakoze cyane. Ni indirimbo ivuga ku bwami bwo mu ijuru. Ni umugani umwe Kristo yaciriye abigishwa yabigishaga, ababwira umugani w'abakobwa icumi bacanye amata baza, batanu arazima
kandi umukwe ataraza abandi bakomeza kuyabika hanyuma umukwe yinjiye baba tano w'abanyabwenge babasha kwinjirana nawe babandi barasigara hepo yawo niyo havuga umugani umutunzi nawe wagiye ajya mu butumwa nyuma yo kugenda asiga abagaragu batatu abahereza italanto ariko harimo umwe wagiye arahitaba aratuka ati rwose wowe nta kimaze urindashima nabonye nta kintu byari kumara naje nagenda ndahitaba arangije araza ashima babanda arababwira ngo bagaragu banjye beza mwaririnze muri duke none nanye nzabegurira byinshi nuko nimwinjire mu munezero wa shobusha indirimbo yaraje iza muri ngewe numva Kristo azaduha ikaze mu ijuru azaduha undi munezero udasanzwe tuzabona tuzambikwa ubundi bwiza budasanzwe ngo tuzaba turi muri kirya gitaramo cyabera ubwo azaduha ikaze mu bwami bwo mu ijuru atubwira ati bana banjye mwakoze neza mwaririnze mwisi mbi mwarinze ibyo gukiranuka ntago mwabaye nk'abandi nimwinjire mu munezero wanjye aho ngo tuzanezerwa niryo kaze na ndimo ndavuka wa urakoze cyane abantu bayibona gute abantu ntahandi bayisanga kuri YouTube channel nuko nabivuze mbere ni Shadrack Niyonzima iyo ndirimbo yitwa ikaze niho bayisanga wa urakoze cyane Shadrack Niyonzima waje kubana natwa natuzana indirimbo nshya yitwa ikaze mujye kuri YouTube channel yiwe muirebe mbashimire cyane kuba mwakomeje kubana natwe tujye kureba iyo ndirimbo yiwe tunagana ku musozo nsabira umugisha abagenzi banjye batambutse hano Sylvie ndetse na Sonia n'abaramyi bose batambutse nsabira umugisha kandi Eric T Dani ndetse na Aime na Boyi bari badufashe ku buhanga bw'ibyuma na Christian Bayisenga tuzasubira ubutaha shalom.